Mwaramutse Yesu ashimwe, karibu turamye Imana muri iyi ndirimbo. Yesu yakoze, aduhaye kubaho, aduhaye ubuzima. Amen. Haleluya. Uwiteka ntabari twebwe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ntabari twe, Uwiteka ntabari twebwe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ntabari twe, Uwiteka ntabari twebwe, ahubwo izina ryawe abari duhicyuba. Yesu ntabari nge iki gitondo, ntabari nge, Uwiteka ntabari ngewe, ahubwo izina ryawe abari duhicyubahiro. Ntagihucyaye abanyamahanga babaza Imana yaciriye none yerekane. Ikuki abanyamahanga babaza ngo Imana yaciriye ngo niyerekane. Ariko Imana yaciri mu ijuru. Haleluya. Imana yaciri mu ijuru, ishatse ntigibyirizwa. Ariko Imana yaciri mu ijuru. Ndakuramya Mana, uri mu ijuru ry'amajuru, wera, ukora ibyo ushaka mu gihe cyawe Mana. Haleluya. Ntabari nge, Uwiteka ntabari twebwe, ahubwo izina ryawe abari duhicyubahiro. Ntabari nge, Uwiteka ntabari twebwe, ahubwo izina ryawe abari duhicyubahiro. Ntabari twe, Uwiteka ntabari ngewe, ahubwo izina ryawe abari duhicyubahiro. Yesu ntabari nge, ntabari nge iki gitondo Mana, ntabari nge, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro Mana. Izina ryawe abari duhicyubahiro. Haleluya. Izina ryawe rihabwa icyubahiro Mwana. Ntabari nge Mana, ntabari nge izi saha, ntabari nge uyu mwanya, ahubwo Yesu iki gitondo izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Yesu izina ryawe rimenyekane hafi na kure. Yesu izina ryawe ni ryiza, izina ryawe ry'ubushobozi rimenyekane hafi na kure. Ntabari twe mu buzima bwacu Mwami, ntabari twe mu mibereho yacu Mwami, ntabari twe mu miryango yacu Mwami, ntabari twe kuri iyi tariki Mwami, ntabari twe kuri uku kwezi Mwami, ntabari twe aka kanya Mana, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Wowe ukora ibyo abana b'abantu batabasha, wowe uduhaye umunsi, wowe uduhaye ubuntu bwo kubaho. Ntabari twe Kristo, ntabari twe nyiribihe, ntabari twe Elohimu we, ntabari twe Adonayi we, ntabari twe Elishadayi, ahubwo izina ryawe ryera rihabwe icyubahiro Mukiza, rihabwe icyubahiro hafi na kure, rihabwe icyubahiro Mucunguzi, rihabwe icyubahiro mu banyamahanga, rihabwe icyubahiro mu bakuzi n'abatakuzi, rihabwe icyubahiro kugeza ku mpera y'isi. Izina ryawe Mwami. Haleluya. Ndagushimiye Yesu, izina ryawe ndishyize hejuru. Wo mu isi no mu ijuru nta rindi zina ryahawe abantu ryo gukirizwamo uretse izina rya Yesu. Ndagushimiye Yesu,
ndagushimiye gitare, ndagushimiye mukunzi mwiza, niwubahwe, niwubahwe, niwubahwe kuko mu izina rya Yesu biracyashoboka, niwubahwe kuko mu izina rya Yesu biragiye biravuga, niwubahwe kuko mu izina rya Yesu haboneka impinduka, niwubahwe kuko mu izina rya Yesu haboneka ubuzima, niwubahwe kuko mu izina rya Yesu abarwayi barakira, niwubahwe kuko mu izina rya Yesu tubone neza, niwubahwe kuko mu izina rya Yesu birakunda, biracyashoboka mu izina rya Yesu. Haleluya, niwubahwe Yesu, niwubahwe. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'uyu munsi dusengeramo, Abafilipi 2:9 kugera kuri 11. Abafilipi 2 ni ukuvuga ngo ibice bibiri, umurongo wa 9 kugera kuri 11. Haravuga ngo nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba yandi mazina yose, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ay'ibyo mu ijuru cyangwa ay'ibyo mu isi cyangwa ay'ibyo munsi y'isi, kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Amen. Reka nsubiremo, nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba yandi mazina yose, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ay'ibyo mu ijuru, ari ay'ibyo mu isi cyangwa ari ay'ibyo munsi y'isi, kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Iki gitondo ndakwibutsa izina rya Yesu, ndakwibutsa izina rya Yesu. Ni izina rikomeye twahawe, twararihawe, niyo mpamvu tugomba kurikoresha, twararihawe, niyo mpamvu tugomba gusenga mu izina rya Yesu. Turarifite, turikoresha, turarifite, turyambara. Ubyuke wishyireho izina rya Yesu, ugende ubyuke ukoresha izina rya Yesu, ugende uhagarare uyu munsi utegekere mu izina rya Yesu, biracyashoboka. Ngo nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba yandi mazina yose. Haleluya. Ngo kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, byose mu izina rya Yesu byose bica bugufi, mu izina rya Yesu birakunda, mu izina rya Yesu nta na kimwe kishyira hejuru, ngo amavi yose apfukame, nta wishyira hejuru n'umwe, mu izina rya Yesu birumva. Haleluya, barumva. Umva ngo ari ay'ibyo mu ijuru cyangwa ari ay'ibyo mu isi cyangwa ari ay'ibyo munsi y'isi, muri iryo zina birumvira. Ngo kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka. Yesu ni Imana, Yesu ni Uwiteka, ntahinduka, ntakurwaho n'ibihingoma, izahoraho iteka ryose. Kandi ibyo byose byabereyeho kugira ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Reka dusenge, kubera ko mu izina rya Yesu biracyashoboka, mu izina rya Yesu birakunda, mu izina rya Yesu biremera. Fata izina rya Yesu Kristo dusenga, utegekere mu izina rya Yesu, ukorere mu izina rya Yesu. Iyi ndirimbo nayikunze cyane, ngo ntaba ari twe Uwiteka, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Izina rya Yesu iki gitondo rihabwe icyubahiro, izina rya Yesu uyu munsi rihabwe icyubahiro, kubera ubuzima bwacu izina rya Yesu rihabwe icyubahiro, kubera ibyo Data akoze izina rya Yesu rihabwe icyubahiro, ibyo turi bushobozwe uyu munsi bituma izina rya Yesu rihabwe icyubahiro. Komera umwami amashyi. Mwami Yesu ndagushimiye, ngushyize hejuru iki gitondo, mu izina ryawe birakunda mwami. Haleluya. Abatubaza ngo Imana yacu irihe, nuko batabizi, nuko batakuzi mwami. Bakumenye, bamenya ko dufite izina rya Yesu kandi byemera, bamenya ko mu izina rya Yesu bikunda, bamenya ko mu izina rya Yesu Uwiteka akora icyo ashaka, bamenya ko mu izina rya Yesu harimo impinduka.
izina ryawe nirihabwe icyubahiro iki gitondo ngo ntabari twe Uwiteka ntabari twebwe ahubwo izina ryawe mwama bari ryuha icyubahiro. Haleluya. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro kubw'ubuzima uduhaye mwana. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro kubw'iminsi utwongereye kubaho. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro mwami w'abami kubw'imiryango. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro kubw'aho twaraye. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro kubw'inshuti zacu. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro kuri buri saha y'uyu munsi. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro kubw'abacu bose. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro mwami. Menyekane indimi zose zature ko Yesu ari umwami. Amavi yose apfukame mu izina rya Yesu Kristo uyu munsi mwami. Urakoze papa, ndagushimiye ko dufite izina ry'igiciro, izina ririmo ubushobozi, izina ririmo inama, izina ririmo amahirwe, izina ririmo ubutsinzi, izina ririmo ubushobozi, izina ririmo imbaraga, izina ririmo kugirirwa neza, izina ririmo uburinzi, izina ririmo kubashishwa, izina ririmo imbabazi, izina ririmo ubuntu. Haleluya, haleluya. Ndagushimiye mana, urakoze Yesu, habwa icyubahiro. Amena. Murakoze umunsi mwiza, watura izina rya Yesu, usengesha izina rya Yesu, ugendere mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer kuri mikoro. Mwibuke gukora subscribe na share. Shalom.